Tubahe ikaze makuru yacu y'imikino. Twizere ko mumeze neza cyane, muraba agaciro gakomeye cyane. Abafana b'ikipe ya APR FC muri hehe? Ndagira ngo tuganire ku bakinnyi iyi kipe ihagurukanye mu Rwanda. By'umwihariko turaganira ku mukino ifitanye na Pyramide, turebe amahirwe ikipe ya APR ifite kugira ngo turebe uburyo ibintu byagenda neza cyane. Ariko ibyo byose kugira ngo tubigenderemo neza, mubanze mukande subscribe, turabakeneye rwose. Mukande subscribe ubundi ibintu bigende neza cyane. Turagushimiye wowe ubikoze. Katwanzike amakuru, tugomba guhera muri APR, nyamukandagira mu kibuga kikarasa imitutu. Amakuru mashya ari mu ikipe ya APR FC ni uko umutoza bita Darko Novic yahawe ubutumwa buremereye n'ubuyobozi bw'ikipe ya APR, ariko budakanganye, mutagira ngo wenda ni ubundi butumwa bundi, ni ubutumwa bwo kumusaba kugaragaza ubuhanga bwe akuramo Pyramide, ku buryo bavuga bati twaguze umutoza muzima, ku buryo n'abakinnyi bavuga bati dufite umutoza mwiza, icyizere ni cyinshi. Ese wowe ahantu uherereye, amajyepfo, amajyaruguru, iburasirazuba, iburengerazuba, umujyi wa Kigali no hanze y'u Rwanda, APR urayibona gute? APR urayibona gute? Ubundi ibintu bigende neza cyane. Hari abafana bambajije ngo ese wowe ubona ari uwuhe mukinnyi APR FC yaguze ukora ikinyuranyo? Murambwira nanjye uwo nemera, nimba ari we namwe mwemera. Umukinnyi bita Yusufu Dawuda ni urundi rwego bro, urundi rwego. Uyu mukinnyi ari hejuru cyane, ubona ko we n'umuvandimwe bita Lamine Ba, aba ni abakinnyi cyane. Uwo bita Richmond Lamptey azajya agikatamo rwose bigoranye, kuko azajya ajyamo asimbuye. Kukibanzanyamo abo basore biragoye kandi ni ibintu bidashoboka, dore ko n'umutoza akubwira ngo aba basore uko ari babiri nibo avuga ati abangaba bari ku rundi rwego. Kongeraho defense ye, akubwira ngo iyi defense nayo ni defense nziza, defense ariko ubwiza bwayo izabugaragaza kuri Pyramide ku mukino wo kwishyura. Ntabwo uzajya uza udefande mu Rwanda ubundi tuvuge ngo uri umudefanseri mwiza wa hatari, oya, uzatwereka ko uri umudefanseri muzima cyane ari uko mudefanze Pyramide mukaba mwanayitsinda, ubundi ibintu bikagenda neza cyane. APR mu matsinda, ayayayaya, APR mu matsinda, yagiye mu matsinda, muri kumva uburyo ibintu byaba bimeze, muri kumva iyo vibe yaba iri mu gihugu rwose. Abafana, APR nigende ihagararira abanyarwanda neza, ubundi ku munsi wo kuza niramuka izanye intsinzi izadushinja ikindi, bazaza kuri stade tubahe, ku kibuga cy'indege, ubundi tubahe indabyo rwose, tubabwire ngo murakoze n'abanyarwanda muhagararira u Rwanda neza. Ariko niramuka mutsinzwe umuba rwose bizaba ari ibintu bigoranye, ntabwo tuzabakira neza. Mbabwire ikintu nabonye APR isabwa n'umutoza bita Darko Novic n'abakinnyi abafana bo wenda nta ruhare runini bagira mu mukino batakiriye, kuko nko mu Misiri hariya ni abafana bazajyayo ni 1%, ni 1%, biragoye. Wenda ababa mu Misiri bazajya gufana, ariko nyine nanone ukavuga ngo ese ibintu byakunaniye uri imbere y'abafana bawe uzabishobora uri away? Ibyo bintu biba biri kugorana. Ariko ikipe, ubundi ikipe ikomeye, ikiranga ikipe ikomeye, sinzi niba namwe mukizi, ikipe ikomeye itsindira aho ariho hose, aho ariho hose ikipe ikomeye iratsinda, ubundi ibintu bikagenda neza cyane, yaba iri mu rugo, yaba yasuye, byose ikipe ikomeye iratsinda. Iyo ikomeye uba ukomeye. Ubwo APR nayo kugira itwereke ko ikomeye cyane, ari urundi rwego, ari umuriro wo kotera kure, yihangane ifashe abanyarwanda, abaturarwanda, abafana n'abakunzi bayo, itange résultat nziza rwose, itange résultat nziza ibe yadufasha kugera kure muri football, kuko APR niyo shusho y'umupira w'amaguru mu Rwanda, iyo na Rayon Sport. Ubwo izajya isohoka yose tuzajya tuyisaba guhagararira u Rwanda neza, kandi gukomera kwa APR byagirira akamaro Rayon Sport. Niba mutari mubizi mubimenye. Murabizi hariya mu gihugu cya Tanzania gukomera kwa Yanga byatumye na Simba ikomera. Ndakeka mubizi ko ikipe imwe ikomeye mu gihugu igakomera n'izindi ziba zikomeye ku ruhando nyafurika. Ariko APR mu Rwanda irakomeye, ariko ku ruhando nyafurika naho ugenda wigaragaze. Ukore byinshi abantu twitezeho. Tuzi kuri ikipe ikomeye hano mu Rwanda, impaka waraziciye, genda uca impaka no ku mugabane wa Afurika, ubundi tuvuge ngo APR, umwami wa ruhago mu Rwanda no muri Afurika, uri mu bayoboye. Ariko ubu ngubu rwose uramutse uvuze ngo APR mu makipe azwi kuri uyu mugabane wa Afurika, waba uri hafi yo kubeshya rwose. Ndasaba abafana ba APR, mureke tubanze tuganire, mureke tuganire kabisa. Ikipe yanyu murabona uyu mwaka muri kubona ifite icyizere. Mu Rwanda mwanganyije 1-1, mu Misiri murakora iki? Ku ikipe idafite abafana habe na bake. Umukino ubanza amafoto mwarayabonye, bari gufanwa n'abanyeshuri biviriye ku ishuri, bake rwose, bake, abanyeshuri batarenze na 200. APR n'umutoza Darko Novic n'ingabo ze zose n'ubuyobozi, muradufasha muhe Abanyarwanda ibyishimo, mutange imbaraga zanyu zose, Piramide muyishakemo igitego, ubundi nimushaka mudefande. APR irasabwa gutsinda cyangwa kunganya ariko binjizanyije. Banganyije 0-0, APR yahita itaha. Nuko njye mbyumva, ese wowe urabyumva gute? Ndabakunda cyane, banyita Kwizera Louis, dusubire mu biganiro byacu bitaha.